Paro kagan. Hey, chan. Mukunda yuko yangu yanchi zahes. Ubu yangu mo manager kanchi zekumuhan. Ngagwanza mazine abariko barabavuga nkabumva. Ndagira ngo mbashimire ku gikorwa cy'umuganda dukoze muri uyu mudugudu wacu. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku gikorwa cy'amatora ya Perezida wa Repubulika n'ay'abadepite. Umuturage wese cyangwa umuntu wese ugomba gutora agomba kuba afite indangamuntu, agomba kuba ari kuri liste y'itora, ikindi akamenya n'aho agomba gutorera. Dufite rero umutumirwa wacu arabidusobanurira neza. Nge mfite ikibazo. Yego. Ubu ngiye nzasubira ku ivuko nge gutorerayo kuba nakosoye n'amaliste y'itora ntanari. Muyobozi. Yego. Kuri ubwa mbere ngiye gutora ubwo bizagenda gute? Nimuhumure byaroroshye. Ubu ngubu ukoresheje ikoranabuhanga. Ushobora kwireba kuri liste y'itora nawe uzatorera. Reka turebe uko bikorwa. Fata telefone yawe. Kanda akanyenyeri 169 urwego uwemeze. Turagendana. Hitamo ururimi. Shyiramo rimwe ku makuru y'utora. Shyiramo indangamuntu yawe uyandike neza. Shyiramo rimwe urebe umwirondoro wawe. Aho ngaho urabona amakuru y'utora, amazina nawe uzatorera. Niba ubona ari byo, kanda rimwe wemeze. Niba amakuru ubonye atari yo, shyiramo kabiri wemeze. Ushaka kwimura kuri liste y'itora rero. Kanda akanyenyeri 169 urwego wemeze. Hitamo ururimi. Shyiramo rimwe ku makuru y'utora. Shyiramo indangamuntu yanditse neza. Hitamo kabiri wiyimura kuri liste y'itora. Ubwo urahitamo intara, hitamo akarere, hitamo umurenge, hitamo akagari, hitamo umudugudu. Hitamo rimwe wemeze ko amakuru ushyizemo ajyanye n'aho wifuza gutorera. Murumva bitoroshye se? Nawe irebe kuri liste y'itora cyangwa wiyimure bitewe n'aho wifuza kuzatorera. Maze uzabasha kwitorera Perezida wa Repubulika n'abadepite. Bekangwe ikaze wokurikira ibiganiro kuri Mama Rwa Gasabo TV by'umwihariko mu biganiro nk'ibi ngibi by'amatora cyangwa se byo kwiyamamaza kw'abakandida batandukanye mu byiciro bitandukanye. Aha turi ni mu Karere ka Gicumbi, Umurenge wa Bukure. Aha ni mu Kagari ka Karenge, mu Mudugudu neza wa Nyarutovu. Aha ngaha hagiye kwamamarizwa abadepite ku rwego rw'akarere ka Gicumbi n'abadepite bo mu muryango FPR Inkotanyi. Aha nk'uko bireba, morale ni nyinshi mu baturage bari mu kuvuga ibigwi by'umukandida wabo Paul Kagame ndetse n'ishyaka FPR Inkotanyi ayoboye, ishyaka riharanira kuzagira imyanya myinshi muri guverinoma, babikesha ubwinshi bw'abanyamuryango kugira ngo babatore nk'uko babivuga ngo ijana. Reka muri aka kanya tuganire na bamwe mu baturage muri aka karere, twumve ibyo bazashingiraho batora umuryango wa FPR cyangwa se banatora umukuru w'igihugu ariwe umukandida wabo Paul Kagame, mu buryo mu majwi yabo babyivugira n'ibyo bashingiraho. Reka mbahe ikaze. We'll be right back.
Rwanda rwacu imbere. We're
tuyobora neza imama yewe nitwa Mukamame Stephanie Paul Kagame cyane mukunda yuko aho yanshyize aheza ubu yanguye mu manager kanshyize ku muhanda byansenyukiyeho noneho banshyira ku muhanda nari nzi mu nzu ya nyakatsi ariko ninjye wishakiye bitinde yibakira ubu nyirimo muyara ku muhanda ndamwishimira mwumva yuko yangiriye neza ankorera neza nta kibazo mfite n'inkotanyi nayo ndayikunda bose ntabwo ndabazi ntabwo nzi amazina yabo ariko barabavuga nka bumva badukoreye byiza nk'uko bankuye muri nyakatsi banjya ku muhanda nari ntuye ahantu hatohabye nzatora ku gipfunsi gutya yego nshuti bakunzi rero mukurikira ibiganiro byacu Scovia Fashion Shop noneho kugira ngo muyibone uraturuka kuri Rwanda Revenue hari akarenge kanditsemo Scovia Fashion Shop muri Mike ako karenge kari mu ibara ritukura iyo urebye hasi ibara ritukura uribona harimo nomero za telefone wahamagara ako karenge kanditsemo Scovia Fashion ugakurikire karakujyana mu iduka ngo pi kuri wowe ukunda kwambara bya gisirimu kaberwa gana Scovia Fashion House muri Scovia Fashion House urahasanga amashati meza y'abagabo y'ubwoko bwose kandi ya original tunabafitiye amapantaro ya original kandi akomeye muri Scovia Fashion House tunabafitiye imyenda myiza y'abakobwa n'abadamu itandukanye Scovia Fashion dukora mu nyubako ya Mickey winjira hakorera Rwanda Revenue ugakurikira akarenge kandi zo Scovia Fashion Shop kakugeza neza aho dukorera kuri ubu kandi tubafitiye umwihariko uko dufite atoriye ibadodera amadori zose mwifuza ku bindi bisobanuro wahamagara kuri 0794 280 483 cyangwa se 0788 2588 084 Scovia Fashion Shop style with us